ko bavuga ko abantu bafite iyo myumvire n'imitekerereze nk'iyo ya kirokora ari bo bakennye kandi koko nawe ukabumbwira ku kennye urabona atari byo yo tegama twinkubwire nge sinkennye nubaha imana wenda ntukennye ku mutima ariko mu mufuka nta kirimo oya niba nta kirimo se urumva najya kuvuga ngo najya mu bya tegama twinkubwire aya mafaranga ni devise mpabwa wabyumvise nkaba nagenda kwa kundi nakubwiraga najyaga mbara amafaranga urareba aya mafaranga warebye aya mafaranga sayanjye niyo wambwira ngo urahakira miliyoni 500 ngo turyamane imana yareba mu mutima uryo kosa sinarikora kandi ushonje cyane rwose iryo kosa sinarikora ndabikubwiza ukuri ndabiguhamiriza iyo nkunga yaza ariko ikaza nubaha imana inkunga yambana mu kubaha imana ngendaho imana sinayakira Mbaye kazi mwese mukomeje gukurikira gahunda n'ibiganiro bya radio na televiziyo Sangosta by'umwihariko ibinyura kuri YouTube channel yacu aho tugenda tubashyiriraho ibiganiro bitandukanye abakunda umuziki abakunda sport abakunda amakuru abakunda ubuzima busanzwe nk'iki ngiki mugiye kureba mwese rero turabashimiye kuba mwahisemo gukanda kuri iyi link ndetse no gukurikira byinshi bitandukanye tubagezaho ndetse n'abatwandikira abatanga commentaire abalikinga abasharinga abagira icyo bafasha babaye bakeneye ubufasha mwese turabashimira nanashimira by'umwihariko kandi Hotel Saint Famille yaduhaye aho kwicara n'ubundi nk'ibisanzwe niho dukorera nibo bagenda baduhaho dukorera hajya hatandukanye nk'uko bibona aho twari twicaye ubushize ntabwo ariho turi na hano hanini heza hari ibyumba byiza hari swimming pool hari serivisi zitandukanye za hoteli ahantu ushobora kuba waruhukira niba wifuza nawe ahantu ushobora kuba wasohokana umukunzi ahantu ushobora kuba wasohokana abana ahantu ushobora kuba wakwizana ubwawe wenyine uje muri meditation cyangwa se ufite akazi ushaka gukora nakurangira iyi hoteli kandi bakwakira neza ndetse n'ibiciro byaho biri affordable birahendutse rero reka tuganire n'ubundi nk'ibisanzwe muramenyereye nitwa Claudette Nsengimana kuri kamera ndi kumwe na Berwa Prudence niwe mfashije kugira ngo aya mashusho aba bageraho nk'uko mubibona rero kuri screen zanyu hari umupapa hari umubyeyi utari muto utanashaje tugiye kuganira tukamenya inkuru y'ubuzima bwe kuko afite amateka akomeye agiye kubasangiza nakubwira ngo uze gukurikira ikiganiro kugeza kirangiye uraza gukuramo byinshi byo gufasha gukomeza ubuzima no kwishimira ibyo ufite uyu munsi kuko hari abari munsi yawe kandi banezerewe bameze neza ikaze kuri microza isango star muratwibwira ngewe nitwa ngendaho imana Anastase ndumu saza wabane 10 n'abuzukuru batatu no kuvuga ngo nkora akazi ku buzunguzayi ariko mbere yaho ngaho nari umuntu ufite amafaranga menshi ubu wagize amafaranga nkaba nkubonana indobo z'amagi nazo zirimo duke amagi agafuka wagize amafaranga nagize amafaranga menshi natunze amafaranga menshi nyuma rero ubwo no kuvuga ngo igihe kiza kugera rero navuye hano nakoraga ibutare mu majyepfo nza kujya I Burundi ubwo rero nyine niho nagiye njya gushakira ubuzima warakoze mu Burundi niho wakuye amafaranga cyangwa wagiye yo bimaze kwanga nari ngiye mfite amafaranga nyine ngiye gukorera yo kuko mbese nyine I Burundi hari amazi ahendutse gukoreramo kandi n'akazi nyine karagendaga ubwo rero nuvangura ndahagira ndakora ubwo ibintu biraza igihe rero kigeze cy'intambara iriya ya 2015 baravuga bati ibyo byose rero intambara imaze gutera abanyarwanda basubire mu gihugu cyabo nyine barampambiriza baje kunshaka kugira ngo bangire nabe banyice ubwo mpita ngira gute ndahunga ndahava ibintu nari mfite byose mbitayo ubwo ni ukuvuga ngo rero maze kugera hano mu gihugu cy'u Rwanda iwacu ngende umunyarwanda ubwo rero maze kugera hano ko nyine ndareba ubuzima burancanga ndakwa ntese ese nshobora gukora iki mu Burundi wakoraga iki watunze amafaranga menshi angahe ko wambwiye ko ufite amafaranga mbonge we nari mfite amafaranga na bashaka kuba nagera ku idolari 20 narazibaze ibihumbi 20 by'idolari miliyoni 20 zirenga z'amanyarwanda za 30 na zingahe z'amarundi ubwo rero ni ukuvuga ngo ndaza rero ngeze hano mu gihugu cy'u Rwanda
mutantangira gucuruza amazi ndese baraguhambirije mu Burundi byose amafaranga yasigayo nta amafaranga ko agendanwa ntayo wari warabitse kuri konte nageza hano kudu uyafite warayagarukanye oya ntabwo nayagarukanye nageza hano mfite umufuka 320 ibyo ngibyo byari mu mitungo mbese nyine amasambu inzu nari nubatse wari warabyubatse mu Burundi nari nubatse Burundi nuko ubwo rero ndaza ngeze hano mutantangira gucuruza amandazi ya 50 natangiye gucuruza amandazi ariko ntabwo namenye neza uko mu Burundi byarangiye amafaranga wari warayaguze mu mitungo ayo wari ufite yose waraguze amazi waraguze iki byose nta na kimwe ntekereza ko byari mu mazina yawe n'ubu ngubu ushobora kugenda ukabigurisha n'iki byashize bite ku buryo uzamara amasa ngewe ni ukuvuga ngo uko byagenze muri aya mafaranga aho ngaho navuze idore 20 nabashaka kubara ariko ntabwo byari byanjye ku giti cyanjye ryonyine kubera koko hari abo twabaga dusangiye mbese abarundi ni ukuvuga ngo bagira icyizere nkaba nagenda mbese kuko nari inyangamugayo umuntu akanteza 1,000,000 z'amarundi undi akampa 5 nanjye ngafata yanjye noneho ngashyira hamwe noneho nyine urabona koko ngakora mbese nyine igishoro cyaba gihari nta kibazo nuko ucuruzaga iki i Burundi nari umuvunjayi navunjaga amadolari nkavunja amanyarwanda nkavunja amatanzania nkavunja amagande ibyo ngibyo birimo business ku buryo ugera kuri ayo mafaranga yose yawe ku giti cyawe ndi hariya se yarabonekaga kuko nacuruzaga n'imyaka ibishyimbo n'amasaka mbifatanyije warubayeho neza mu Burundi tubwira ubuzima bwawe bwo mu Burundi ku buryo turi buze kumva butandukanye cyane n'ubwa hano mu Rwanda mu Burundi warubayeho ute ngewe uko nari mbayeho urabona nyine urabona buryo ki abarundi ukuntu munyine babayeho mbese nyine akazi kaho nta misoro myinshi yahabaga icyo gihe mbese iduka wabashaka gushinga iduka mangazini ukagurisha mbese nk'inzu ukayishyura umwaka 10,000 by'amarundi miliyoni y'amarundi noneho ugasora nk'10,000 usoreye leta mbese 10,000 gusa kurira akazi rero kakagenda nuko nk'uko byagendaga ubwo rero ni ukuvuga ngo rero mpavuye rero nyine wari uri kumwe n'abana cyangwa wari warabasize nawe ndi kumwe n'umuryango abana mubayeho neza muba mu nzu nziza wari ufite uko mufite transport se wari ufite akamodoka byari bimeze bite nta modoka nari nigeze nagura ariko iyo nyishaka mba narayiguze ubwo rero uvuga ngo ndaza rero hano ntangira gucuruza amandazi rero ntangiye gucuruza amandazi rero cyakora Imana inkore igitangaza ni ngewe wabanje kuza hashize amezi 2 umuryango wanjye nawo ungeraho none se bya bintu wari waraguze wasize utabigurishije wabirekeyeyo ntibya biri mu mazina yawe wabibuze ute uko byari biri ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo nabisizeyo noneho nitwo ubu ngubu hari utwo nagurishije hari ako nagurishije ntangiye nangura akabanza ubu ngubu niko ndimo mbese niko ndimo kubera koko hano utungutu nkora mbasha kubona rasiyo gusa ibasha gutunga abana waraje ngo dukomeze waraje uzanye 300,000 uba hehe ubikoramo iki 300,000 nibyo mbese nyine natangije sorry ntabwo nigeze nyatangiza yose ubwo urumva habayeho mu kwifasha ndi hano kurya ntakora shakisha ikintu nakora amafaranga aza kunshyana nayo kubera kuko nta kintu nari kubona mbese ntangiza gukora nkimara kugera mu Rwanda urumva umuntu nyine aba nari mfite na stress nyinshi mbese nyine ibibazo byinshi ubwo rero ndaza rero ngeze hano rero nibwo natangiye gucuruza nyine ayo mandazi niko nakubwiraga ubwo rero amandazi rero nyacuruza Imana ikankora igitangaza najya kubona nkabona abana babonye icyo kurya nuko ubwo ngubwo muri twa tundi nasize Burundi nuvuga ngo mbasha guhamagara baravuga bati bya byose hari abo twaturanye baravuga bati nta kindi kintu twakumarira ibintu byawe bimwe byarangiritse ibindi nuko bakajya banyohereza rero udufaranga mbese nyine ndagenda ngura akabanza ubu ngubu ikibanza nicyo ntuyemo cyakora ubu aho ndi nyine inzu narayitangiye kuyubaka ariko ubu ngubu mba muri shitingi mbese nyine ntabwo nari bwayarangiza kuyisakara uri muri shitingi nyine inzu mbamo
aho mbese nyine mba amabati ntabwo nayabonye nkuko nyine ngo mvuga ngo ndafata amabati nyine mpita nsakara inzu byahise binanira nyine ubwo ngubwo nyine kubera nyine ubushobozi bukeya nkareba nkavuga nti nta kundi kuntu byangendekera ubu ngubu ndiho nyine ndacyari muri shitingi. None se kuki wahisemo mu kazi kose kariho, kuki wahisemo kuzunguza ukazunguza amagi ukazunguza udukeke, nta kindi kintu wabonaga wakora cyemewe? Bo ndere byose nta bushobozi nakagize kuba navuga ngo ibyo byose nakwicara hamwe kuko nk'ubu ngubu umunaniro umuruho kuba nirwa mbese ngenda gutya aka kazi karavuna ko mbona karimo abantu benshi kaba kavunanye nka abantu bakaba bakarimo nta kibazo nkanjye umusaza ndavunika ndavunika mba mfite intege nke Ubusa urashaje mbona ntamvi cyangwa nuko wiyita kushaje? Oya none se ubu ngubu uragira ngo iyo umuntu amaze kukandagira akagira mu buzukuru burya ntabwo aba ari mutoya ibyo ari byose none se kandi burya umuntu muremure abasha kuba yahura n'imvune zirenze kurusha z'umuntu mugufi. Uransekeje aba reba muhura n'izihe mvune mu kugenda mu kugira nyine urabona uko nguku mbese meze ntya urabona uko ndeshya gutya niba umuntu ari ha anyaka nk'akantu gutya runaka noneho nunama ndekubatora gutya nkongera nkamuhereza uko nguku umugongo uko mba ndi kandi mbana n'ikibazo cy'intuze cy'ubumuga mbana nabwo urumva ko nyine ntabwo binyoroheye ni ukuvuga ngo ukuntu ureshya kunama wunamuka ubwabyo ni imvune irenze ni ukwihangana. Hanyuma se aka kazi uragatangiye ubuzima burakomeje utangiye akazi ko kuzunguza ukamazemo igihe kingana iki? Nkamazemo imyaka itandatu. Imyaka itandatu ucuruza amagi? Imyaka itandatu ncuruza nabanje gucuruza intuza amandazi n'utu dukeke nyine hanyuma amagi nza kuyacuruza mu gihe nanone cyavuba ariko ntabwo hashize igihe kinini cyane ko wacuruza amagi n'abandi bifuza. None se ubu ntabwo bigoye kuba ushobora kuba wakirukankana n'inzego zishinzwe umutekano kuko urabizi akazi mukora ntikemewe, kwirukankana n'inzego z'umutekano uri muremure wambwiye ko bikuvuna ubwabyo ufite ubumuga bw'akaguru ubibana ute n'ibyo bintu bikora ute? Ikibazo ariko hamwe n'ibyo ntabwo ngiwe niruka leta mbese nyine ni umubyeyi wacu baba babona ikibazo cyane nk'uko ngenda ncumbagira gutya mbese nyine bakagira gutya bakamfasha kuko kwicisha bugufi babona mbese ikibazo afite cy'uko nguko mbana n'ubumuga nuko mba ndi nk'umuntu umusaza ungana gutya nuko ariko baba bajya nk'uko bakavuga ati muzeye ati ngaho va mu nzira ngahita mva mu nzira nkagenda ubu nyine nkabava mu maso. None se nk'aya magi cyangwa utu dukeke ucuruza utahana nkangahe ku munsi? Twumve ngo byibuze ni akazi ugumyemo nubwo katemewe ariko byibuze kaba kanakugaburiye ukuramo ikintu nyine ibyo ari byose Imana nkureba ibitangaza nsenga Imana ikintu nze no gusenga Imana nkuvuga ngo Imana impa abakiriya nkagurisha tuno dukeke nkagurisha aya magi nkabona mbese nyine Imana nkuri igitangaza. Utahana nkangahe ku munsi ku buryo haza aba bana icumi wambwiye cyangwa bamwe baragiye mu rugo ubana n'abangaho uyu munsi? Harimo abana nyine harimo abashatse ariko harimo n'abandi nyine tukibana mu rugo ariko nyine ibihumbi bine ndabicyura bakabasha kubona rasi. Bine aba ari inyungu cyangwa haba harimo n'igishoro? Ni inyungu Imana nkankora ibitangaza. Ukongera ukarangura nta kandi kazi si ubona ushoboye, nta kindi kintu uzi, nta mashuri wize, nta bundi bumenyi ufite ku buryo wakongera ukagera kuri ya mafaranga wari ufite mbere? Ntabwo nigeze niga. Hanyuma se ubonye nk'ikindi kintu cyangwa inkunga wumva wakora iki? Ikindi kintu ushoboye ni iki? Kuko ubuzunguza ibyo aribyo byose ugomba kubureka kuko ntabwo ari akazi kemewe. Mukeneye gutanga umusoro namwe, dukeneye imihanda, dukeneye amashuri, dukeneye amavuriro ava muri iyo misoro mwatanze, n'ubundi ni amafaranga yongera akabagarukira. Niyo mpamvu ari akazi katemewe nyine. Hanyuma wumva uramutse ubonye noneho icyo gukora cyangwa ubonye gutera inkunga ushoboye iki? Nyine nakwicara ahantu ngacuruza nkakurikira
cy'ubucuruzi gusa nta kindi. Kuki wumva ubucuruzi nta mwuga wakwiga, ntushobora kudoda, ntushobora kwiga kubaza, ntushobora kwiga gusudira, kuki uhise mu bucuruzi? Nibwo namenyera kuva kera. Kandi ibyo ari byose nk'imisazire yanjye, ibyo ari byose nubwo ngo ibyo byose bikorwa n'imbaraga, ariko nta mbese ibyo byose bikorwa n'imbaraga ari ukubaza cyangwa se ariko mbonye nk'umushinga nashoramo yenda runaka nkabona nkunyigira umushinga nkabikora mfite igishoro nabikora. Umva ari nk'igishoro cyangwa cyagufasha kubasha kuva muri ubu buzima urimo? Igishoro cyangwa ibyo ari byose ntabwo navuga ngo runaka amafaranga mbese nyine nabona nabaza nk'abantu biba byose yenda ndamutse mbonye nka miliyoni 10 nakora. Miliyoni 10 nizo wumva watangiriraho se? Nta kibazo. Niyo cyangwa se niyo zaba zitanu ko nabona uburyo cyangwa aho nabona iseta ngakora nta kibazo. Tuvuga wenda ubonye nk'igishoro cy'ibihumbi ijana, miliyoni 10 ni amafaranga menshi cyane umuntu ataguhera icyarimwe, cyangwa nawe niyo waba uyafite ntabwo yatangiza business utazi neza kwizunguka. Ubonye nk'ibihumbi ijana wabikoresha iki? Ibihumbi ijana? Ko se ibihumbi ijana nabasha gufatamo inzu? Mbese na byari byose nabasha gufatamo inzu nkarira Nyabugogo se byakunda yavamo. Wajya mu isoko ibibanza biba bihendutse, ikibanza ni 11. Ushobora kuba wajyayo ugacuruza, ushobora kuba washyiraho aya magi, ushobora kuba washyiraho izindi mbuto. Tekereza neza twumve ko hari ikindi kintu ushoboye, kugira ngo nuba hari n'ukeneye kugufasha agufashe guhindura ubuzima ariko nawe ushoboye gukora ukabibyaza umusaruro. Nyine byari byose kuba nava ngo najya mu isoko nabyo ntabwo nabyanga. Ariko ibyo ari byose nyine mu isoko umuntu aba afite utwo kuba abantu baba bari aho ngaho bariho bakora, nanjye ntabwo nabyananira. Nawe gucuruza wabibasha? Nabibasha. Hanyuma ukurikije ubuzima wari ubayemo i Burundi, ufite amafaranga menshi, uyu munsi ukaba uri umuzunguzayi w'amagi, ubuzima ubona bwarakwigishije irihe somo? Nyine ubuzima bwanyigishije, icyo bwanyigishije ni uko nyine ibyo ari byose uko nari ndi atari ko nari meze, ntabwo ndashima Imana, ni Imana inshoboza njyewe, ntabwo ari njyewe ku giti cyanjye. Wabonye ko ubuzima mu kanya nk'ako guhumbya bushobora guhinduka? Burahinduka cyane, ubuzima burahinduka cyane, byiheraho burahinduka. Niyo mpamvu n'umuntu afite ibintu byiza atabyiratira cyangwa se ngo yishyire hejuru, kuko njyewe ikintu kindanga ni uguca bugufi. Kandi rwose pe nubwo ngubwo n'aya magi mbese Imana ikankora ibitangaza, cyangwa se n'aya mandazi Imana inkora ibitangaza ku bwayo. None si igihe wari ukize, nta bantu mwabanye neza ku buryo bashobora kugufasha kuva muri ubu buzima, cyangwa ntabwo wabashije kubana n'abantu? Kuko iyo ukennye nyine utabarwa n'inshuti, cyangwa nawe warakize umaze kubona amafaranga uvuye mu Rwanda ubundi, niyo mpamvu wahagarutse ubuzima bwanze ntihagire ukwitaho? Abantu buge nyine abantu ni abantu, nta muntu wagira icyo akumarira Imana itamukoresheje. Wowe urampamagaye nk'uko ngo ninze tuganire gutya nkubwire ibyanjye, ariko ndabona ko nyine mbese gahunda nyine nk'uko nawe uri ku kazi, ibyo ari byose abantu ni abantu, umuntu ni umuntu nyine, ntabwo umuntu ashobora kukureba. Harimo abo bambona bakavuga ngo ese ngo uriya niwe, bitewe n'uko bambonaga nyine icyo gihe ngo uriya ngo niwe ucuruza amandazi, ngo ndaje ngo namusuhuza agahita ambwira ngo ndaje ngo burese ngo ndaje tubonane. Urumva nyine ni umuntu nyine, ariko Imana niyo ishobora byose. Hari abo muhura bari bakuzi ukize umeze nkize cyane, bari bazi ko mfite amafaranga, bari bazi mfite amafaranga, hanyuma nyine ukabona koko bagize ikibazo bakavuga bati ntabwo byanashoboka kuko yaba ari we uri utuza kuri koko nawe mfite amafaranga. None se ubona nta ntege nke wagize ku kuba waraje mu Rwanda n'ubundi ukongera ugakena? Uyu munsi ntabwo ushobora kongera gukoresha imbaraga nk'izo wakoresheje cya gihe? Ese kuki utatekereza gusubira n'i Burundi wenda ngo ujye gukomeza ku kazi wakoraga, kuba noneho inzira ari nyabagendwa ushobora kuba wajyayo? Kubera iki uyu munsi ubuzima bwanze kandi uri umuntu wari ushoboye gukora? Sinasubirayo bitewe n'uko kiriya gihugu ntabwo umuntu yaba guhiga ngo akwice, we wavuga ngo ugiye gusubirayo nubwo byagenda bitaha akaba ngo haramuhare, ko ntabwo ngiye nsubira gusubirayo. Igihugu cyacu gifite umutekano nta kibazo, mbese aho ndara ndaryama nisanzuye nta kibazo gihari. Urumva ntabwo rero hariya nakongera gusubira ntabwo byakunda. Hari igihe umuntu ashobora kukubona ucuruza amagi yari akuzi uri umukire cyane akavuga ati wenda
wagize uburangare se wagiye mu bakobwa wagiye mu bagore cyane ko benshi abagabo bahinduka ndumura ko ngende akizigwe ntabwo byo ngibyo nabijyamo uhamya burahari mu mutima wanje ntinya imana isumba byose eh niyo ntinya ntabwo ntinya umuntu arakore nabo ariko barasambana oya ntabwo ngende mu barakore basambana eh ntinya imana nubaha imana isohora byose eh nge nubaha imana ntinya imana kuko ijambo riravuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha ni ku Uwiteka avuga kandi ibihombo by'ibyaha ni urupfu kuvuga ngo mu mwanya uriho ukora icyaha ukaba uriho ukora ibyaha nta kintu na kimwe ushobora gushyikiraho ariko ni ukuvuga ngo niba uri mu nzira itunganye mbese nk'uku nguku ni ukuvuga ngo niba nkora kano kadobo k'amandazi gutya nkiranuka nubaha Imana Imana imbona neza gusumbaho nagira mbese bya mirenge ariko nkora ibyaha nubwo wampiye inzu nubwo wambwira ngo ni mfata mu modoka cyangwa se nubwo wambwira ngo ndashaka kuguha yenda inzu nziza hano muri Kigali ugende ukore cya kibusambanye iryo kosa nta gihe nshobora gukora mu mutima wanjye ndabiguhamiriza nubwo wambwira ngo inkunga zingana ikizinyuze mu nzira waburara ubona umugore ushobora kwemera mukararana ijoro rimwe ukabona amafaranga ukabona icyo kurya tega amatwi nkubwire Imana yo mwigirire mu mutima iryo kosa mu makosa ntashobora gukora iryo ngiryo ririmo kereka inzara itakwisha none sinza rikwisha wabahutse bibiliya ijambo ry'Imana yavuga ngo uduke turimo gukiranuka turuta ubutunzi bwinshi bw'abanyabyaha benshi nuvuga ngo rero niba ukoze ibyaha nuvuga ngo niba ugendera mu nzira z'ibyaha nubundi ibyo waba uri gukora byose bigaragara ko ari ubusa kuko nuvuga ngo Imana ibasha kugukura mwuka bya bindi byose ukabisigaho ngaho none se waba urara wakwicwa n'inzara aho kwicwa n'Imana ko ibabarira ibyaha ushobora gukora icyaha ukajya kwihana ariko byibuze waramutse none se nitubona abantu benshi bicwa n'inzara ntabwo ndi ntubona ko twicanye gutira umukobwa niyo wambwa ngo turyamane ijoro rimwe mbese kumbwa ngo njye simbyemererwa ntabwo mbyemererwa iryo kosa sinarikora mu makosa nakora iryo kosa sinarikora kubakushyirira miliyoni ijana kuri konti ngo turarane ijoro rimwe ntiwabyemera niyo wambwira ngo urahashyira miliyoni 500 ngo turyamane Imana yareba mu mutima iryo kosa sinarikora kandi ushonje cyane rwose iryo kosa sinarikora ndabikubwiza ukuri ndabiguhamiriza kuvuga ngo ibyo ngibyo sinabikora iryo kosa sinarikora nshaka ibice bikiranuka kuvuga ngo ibyo nkora Imana ikanyishimira kwicisha bugufi kwanjye kukandana none siyo Imana wishimira kuki uyu munsi itagusubiza kuri rwa rwego wari uriho ngo iguhe ya mafaranga abantu bari kuguseka ya mafaranga wari uzwiho reba nk'ubu wambwiye ko bikugoye maze imyaka itandatu ukora ubuzunguzayi iyo Imana wiringiye kuki itaguha ayo mafaranga se Imana niringiye ugomba kuyampa mu gihe gikwiriye ryari se kumaze imyaka itandatu umva reka nkubwire nubwo hazashyira imyaka 50 ibyiringiro birahari nubwo hazashyira imyaka 60 ibyiringiro birahari nzara se yabitarakuna tega amatwi nkubwire niyo napfa ariko nshonje nubaha Imana ntacyo byaba bintwaye ntabwo navuga ngo ndashaka ubutunzi ngo mvuge ngo mbese no mu biganiro tugiranye iki ngiki kiganiro nicyo kintegeje kuruta bya bindi twaganiriye kubera kubaha Imana inkunga nayo mbese nabona ibyo nabona bije mu kiganza cy'Imana nabyakira niba yenda ndi kuri radio ukaba uriho umbwira uti byose ndagufata amajwi kuri radio nunyumva wese namukangurira kubaha Imana kuko iyo yavuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge ngo kandi kuva mu byaha ukareka icyaha niko kugizuka ko bavuga ko abantu bafite iyo myumvire n'imitekerereze nk'iyo ya kirokora aribo bakennye kandi koko nawe ukaba umbwira ko ukennye urabona atari byo tega amatwi nkubwire ngiye sinkennye nubaha Imana wenda ntukennye ku mutima ariko mu mufuka nta kirimo oya niba nta kirimo se urumva najya kuvuga ngo najya mu byatega amatwi nkubwire aya mafaranga ni devize mpabwa wabyumvise nkaba nagenda kwa kundi nakubwiraga najyaga mbara amafaranga urareba aya mafaranga warebye aya mafaranga si ayanjye nari nzi ngo nayawe uya si ayanjye ni devize mfata y'utuntu runaka nkagenda nkajya gute yaya magi nkagenda bakampa nkagenda ngacuruza noneho nkajya gute nkagenda ngahereza ubu wafashe amagi urayacuruje ugiye kuyasubiza nyirayo nkagiye nkaba nagenda nkagenda nkajya kuyasubiza nyirayo amafaranga noneho rero ndo ndavuga rero kubw'icyaha
kubwo kuba wabona ubutunzi kugira ngo yenda ukunde yenda nkunde nzamuka ngira inzu nziza yenda ngira ahantu heza yenda hasumba urebye bigaragara ko yenda uvuga utubya byose ube wasa neza kurusukusa ubu ngubu ntabwo rero nge nakwemera nta kintu cyanjyana mu byaha nshobora gukora amafaranga waburaru yafite eh ngawe wicaranya aho ngaho waburaru yafite ukiranuka kubaha imana aya ngaya narayarana ubusa ubusa ni nk'ibihumbi magana ukayabona nkagenda mbese sinemererwa kuba nagenda ngumva nimo amafaranga 5000 nta byungutse n'ukuvuga ngo agombe kubona ibyo kuko nicyo kintu ubwo se bari buguhe nkangahe kugira ngo twumve ko wenda ari menshi nta mpamvu yo guhemuka buri bukureho menshi abari buguhembe menshi ku buryo wenda aya guhemba hagije ku buryo utabura ni inyu ni byo nkuncuruza noneho nkagira gute narangiza nkagira amafaranga Hanyuma se wowe inyungu yawe ibiri hehe? Inyungu nyine nyikura mu byo mba na ukungu kunyine mba naso mbese mba nagiye nkabifata noneho ngakuraho inyungu nkagenda nkagiye gute nkama amafaranga ashobora kuguha amagi ataye amagi ndashakamo 30,000 wowe ugakuramo 33 bitatu aba ari ibyo taye nta kibazo bitatu bikaba ari ibyanjye cyangwa se bibiri bikaba ari ibyanjye ariko nkabikora ko ukiranuka nubaha imana impamvu muhora mukenye nyine oya da ntabwo abo ngabo bakenye abo bavuga ko bakenye sindimo nge se inkenye mfite Yesu ni we mpagije none se Yesu wa murya kumanywa nuvuga ngo ngewe rero nshonje ntakoze ibyaha mba numva binejeje cyane kurutaho nahaga kuko ngiyewe nabaye mu butunzi bufite amafaranga nyine nagize amafaranga ariko nkagira amafaranga ndi mu byaha noneho rero nuko bango amafaranga nkayagira ari menshi ariko atageze gute atagize mbese nuko bango mu mutima imbe narapfuye uko nguko uwo kuvuga ngo byere byose ngo wambwe noneho ibyaha nibyo byagukenesheje oya ntabwo navuga ngo ni ibyaha byankenesheje ibibazo biraza ariko byere byose imana nta kibi nta kintu na kimwe kibitakize ibintu byose imana ni ibi ibishyiraho ku murongo uvuga ngo ngiyewe namaze kumenya neza ko imana ishobora byose Yesu ari we mpagize nta kintu rero wampa ngo uvuge ngo ndakugurira ngo ndakugeza kuri iki kugira ngo nkore ibyaha ujye kumbwira ngo se ngo turyamanye ngo umugore umwe muryamanye ngo mwizi si akazi nka kandi muryamanye akakwishyura si kimwe nuko nta kazi nka kandi ibyo ngibyo ndajya nkubwira aho naba meze nkumaze kugera ikuzimu mpagaze iryo kosa sinarikora si ndaya ntizibayeho oya da niba zibayeho ariko rero zibayeho zizapfa nukuvuga ngo zara na uzapfa nubwo wagukira ntabwo ariko rero urupfurunga ntabwo ari se ni ntungane nazo ntizapfuye oya reka wa mwana rwose urangane tujye mu myemerere ntabwo urupfu ndazipfa zidakijwe zitihane sirwo urupfu umukiranutsi wubaha imana apfa twabibwirwa n'iki se ko nta wagiye yo ngagaruka tubwire twabwirwa n'iki ko bagezeyo reka tugezaho ngaho niba wumvise icyo nakubwiye ntabwo uhamirizaga ni ukuvuga ngo mu kirundi rero ngo ni ugushinga intahe icyo nakubwira gake nuko icyo nakubwira gake nuko ntabasha gukora ibyaha mbese ngo mvuga ngo ndabona amafaranga ngo kujya nkunde nkora ibyaha ibyo kosa sinari imana niyo ishobora byose imana niyo ituma umuntu apfa kandi niyo ituma umuntu abaho kuvuga ngo rero njyewe nta kintu wampa cyankura mu byo mfite mbese wabaho nturaca umugore wawe inyuma na rimwe ibyo kosa tega amatwi nkubwire mfite umufasha w'isezerano urukundo namukundaga ari umukobwa mu nzu wabo na n'ubu nibwo tugikundana dushaje dufite abana icumi kuvuga ngo urwo rukundo nirwo rukindimo nirwo kigukunda ukennye kandi wari ufite amafaranga cyane rwose ibi ngibi mugihe nta muhana mvuga ngo bashushu ngo ba mami ngo ba nde ngewe biriya nyine biriya mbona kuko ari uburyarya b'abana batoya bagenda bakora nkanjye w'umusaza ngewe kera njya kurambagiza umukobwa uwo turi kumwe kuvuga ngo ntawe abashaga kureba umugore umukobwa mu ntuze mu mfundi ko hako dura b'iki gihe ukuntu basigaye bagenda umuntu asigaye agenda yambaye ubusa niyo atasebura ni ubusa oya biriya bintu urumva kuri ugenda umuntu agenda yambaye ubusa agaragaza mbese uko ari ntabwo twebwe mucurakura none se kera ntibambaraga ubusa uyu munsi bakaba bambara nta muntu wa kera wigiraga biriya nta muntu wa kera wabashaga kureba gutya ngo urebe imfundi ubwo kera nta n'imyenda yabagaho amabere yose yabaga ari hanze oya rwose ubwo rero ni ukuvuga ngo rero
mwana wanje nuko nguko ibintu bimeze ariko ndashimira Imana ishobora byose Imana irere mu ijuru kandi zegerana nabera uko byagenda kose nta ndiho ndakubahamiriza ko nta butunzi wama bubasha kumbwira ngo iki kintu gikore mbese kuri cyaha noneho rero ngo ukunde twari ibi bintu se nturi muri babandi bamara iminsi 40 basenga inzara ikabanangura ngo biganye Yesu ariko urabazi ko hari abajya bajya gusenga bakango bagiye kwiyiriza iminsi 40 bagapfa umuntu wese agiye ko asenga ibyo ngibyo buri muntu wese agira imyizerere ntacyo ngo sinamuhinyura undi nawe nange sinamuhinyura ariko icyangombwa no kubaha Imana wabyumvise kandi niyo yamariye iminsi 40 cyangwa se akamara 10 cyangwa 3 cyangwa 2 cyangwa se akamara n'isaha ariko avuga Imana kandi ayivuga mukuru ubukene nibwo bwakwigishije kubaha Imana ni njye wese tega amatwi nkubwire buriya rero iyo umuntu ari mu buzima mbese nyine Imana itaramwigisha njye ndashima Imana ibashije kuba imbesheje ahanga Imana yarakwigishije inzara yarakwigishije ndayishimira ishimwe ntabwo nigeze nsonda ngo mpfe nta nubwo nigeze njya guca inshuro ndashima Imana kuko ntigeze njya guca inshuro cyangwa se ngo njye kuvuga ngo kanaka mpereze njye akazi nkora kangana si bikora si uguca inshuro ibi nugupagasa guca inshuro navuze nko kujyana ukajya guhingira umuntu wampaye akazi nko gukorera si byose ese ugiye kuverisa nyine ntabwo ugiye kumugaragaza aha byose ni kimwe nayo hari ugiye kuverisa amafaranga ariko rero nka muverisa ibyo ngibyo ibyo navuze nkuko ngo kushaka kuvuga ngo iyo kanaka mpongo uhingire ibyo ngibyo waratunze amafaranga nta muntu udafata ideni nta muntu udafata devise Nahi ntabwo ubingibi wabigeranya no. Se wizera kuzongera kugira ibifaranga nk'ibyo wari ufite. Imana izabishobora byose. Nziko ko Imana izabikora. Ese kwanza abagore bashobora kuyaguhuza yavana he? Eh ngo kwanza abagore bashobora kuyaguhuza yavana. Kandi dore uri na mwiza nturanasaza wabona amafaranga. Nakubwiye ngo ndamutse ntekereje umugore wundi no kumutekereza gusa. Urumva gutekereza umukobwa cyangwa se umugore? Cyangwa ukavuga ngo ugiye kumpa amafaranga gutekereza gusa icyo namaze kugera ikuzimu mpagaze bakampamba mpagaze bakanshyiraho igitaka bakavuga bati nguri yarapfuye bakarenzaho igitaka mbese nta ibyo ngibyo ntabwo byashoboka kuvuga ngo ndashaka yenda tuvuge ni urugero umuntu agafata telefone gutya aro amakuru ni meza ese ugeze hehe ndi hano kuri Saint Famille wanyumvise noneho umuntu ngo ndi Nyabugogo icyo maze kugikora nkavuga ngo ndi hano nkatura nkavuga iryo jambo nkavuga ngo ndi muri Nyabugogo ndi kuri Saint Famille aho naba namaze gupfa mpagaze nta n'ikindi kintu nakora mbatega amatwi ngo iryo kosa nuko wambwira ngo ibi ngibi nguhe miliyoni ijana ndabiguhamiriza kandi dore aho turi ntabwo ushobora kubeshya umuntu kuri telefone iryo kosa sinarikora umwe mbwira ngo ndi hano Saint Famille ndi Nyabugogo muri cyo cyaha gusa kuko ijambo riravuga ngo hahirwa abamesere bishura byawo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo banyure mu marembo binjire mu rwarembo hanze hazahembwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora abo ntabwo bazabasha kuraga ubwami bw'Imana ishobora byose ibyo ngibyo ntabwo bizakunda iki ngiki ndakiguhamiriza rero uko nduku rero ngiyeho Imana Yesu arampagize wenyine ntabwo icyo nkubwira icyo ngicyo ni uko nguko nicyo nizera Imana nivuga ngo warumbwe ngo tuzana hano bambwe ngo bashobora ngo urajya nkunganirize ngo habe habaho inkunga ngo mu kazi nkora yenda ngo ntabwo wabeshye tega amatwi iyo nkunga yaza ariko ikaza n'ubaha Imana inkunga yamvana mu kubaha Imana ngendaho Imana sinayakira urakoze cyane wakoze cyane inkunga yamvana mu guca bugufi ngo mpfukame mpereze Imana icyubahiro mvuge ngo nsenze Imana ishobora byose iyo nkunga ikaza ishaka mbese yamvana mbese yatuma ntubaha Imana iyo ngiyo sinayakira ntiyagira mu biganza ariko Imana iyo nkunga yaza ivuga iti uyu musaza yubaha Imana mutwe akora yubaha Imana mbese iyo ngiyo niyo nakwakira ubu nubwo inzara yakurembya ntushobora ubonye iryo kosa sinshobora kurikora mu mutima birimo nakubwira ngo nta kintu wampa nani se hari icyaha Imana itababarira oya da wiva ngo icya bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri
ngo ntihaba hagisigaye igitambo cy'ibyaha keretse gutegerezanya gukirwaho iteka no gutegereza umuriro w'inkazi uzarya abanzi b'Imana. Uvuga ngo wimbwira ngo nta cyaha Imana itababarira, njye mu mwanya namaze kumenya ko ko n'ubundi ijambo ry'Imana ravuga ngo byose byarangiriye hehe, byose twarabibabariwe. Oya, Yesu yarabirangije. Oya, oya, eh abunga Yesu yarabirangije ibyo yarangije. Uvuga ngo nukuba yaramenye amaraso ku musaraba, sibyo? Akitanga akajya gutya kaza agacungura umuntu. Ariko noneho rero amaze gucungura umuntu ntabwo yavuze ngo genda ugire gute, yavuze ngo genda ukore ibyaha. Oya, none se ko nubundi ariko irana birira navuga ngo nubundi twese turi babi, umuntu nimo bahava akagera aremwe mu cyaha ni mubi, afite kamere mbi. Yego, afite iryo si ijambo ry'Imana naryo rimeze gutyo. Niba turi babi nyine tugomba no gukora ibibi. Yego rero tegama twumubwire iyo myizere byo kuvuga ngo Yesu yarabirangije, ntabwo nizeye gutyo. Yarabirangije, ibyo yarangije ni uko yaragiye ku musaraba akamena amaraso agacungura umunyabyaha, akemera kujya gute umuntu akava mu ngeso ze mbi. Ni urumva akava mu ngeso ze mbi akamera kugendera mu nzira itunganye. Ariko rero niba utagendera mu nzira itunganye kuvuga ngo uzapfura umukene, rero niba ari uko bimeze, niba ubona amafaranga ntugire ibyo ngibyo. Ngewe tega amatwi nkubwire, niba wowe uriho wambwiye utiriya byose wajya mu cyaha kugira ngo ukunde ukore iki ngiki, mbese kugira ngo ukunde ubone amafaranga, ntacyo wampa cyo kuvuga ngo ni nkore ibyaha mbone amafaranga, nta kintu wampa cyo kuvuga ngo ni mbone inzu nziza, nta kintu wampa cyo kuvuga ngo mbese ngo ni nkore ibyaha, mbese nkunde ngo hari ubundi bukire ubundi nashaka kugira ngo nkore ibyaha. Ndiko sa sinabikora. Ibyo ngibyo ntabwo byose ibyo ngibyo biba, kandi iri mu ijuru yo irareba mu mutima hiere, kuko yaduhisha ibanga kureba mu mutima w'umuntu. Kandi ibyo ndiho nkubwira ndaguhamiriza nk'umwana wanjye, urabona koko nkuruka ndonda ko ndaguhamiriza nkubwira ngo ibyo rero byose icyo nkubwira uko nguko nukuri. Okay, ubu ntushobora kugira ikintu na kimwe ukora cyatuma uva muri aya magi? Mbese nagikora nakora ibyo gukiranuka nk'izo nkunga mbwire. None se ko wabikoze nkambona ntaho byakugejeje, nyine ko ari cyo ndi kukubaza. Niyo nkunga wambwiraga wabanze umbwira ku wabanze kumbwira ku nkunga gukora, navuze gukora ibyaha, navuze mu gukora ibyaha. Yenda nk'ubona urugero, umuntu agata nk'udufaranga twiwe, si byose? Noneho yamara kuduta nkagenda nkadukandagira ngatora ngashyira mu mufuka akagenda arira. Icyo ni icyaha, iryo kosa sinarikora kuvuga ngo umuntu ataye miliyoni ijana yenda miliyoni 500 azitaye yenda ntore nshyire mu ikoti mvuge ngo ndakize wagenda arira ngo mvuge ngo ndakize ngiye. None se ngayicara nkubaze, ubu waguha akazi ko gukora mu kabari ntabwo wagakora? Nge iryo nakubwiye ngo aho ngaho naba amaze gupfa mpagaze iryo kosa sinza. Ntabwo akubwiye ngo unywe inzoga ariko ucuruze inzoga bagwa. None se kutazi icuruza yibuza abazinywa kuzinywa wowe? Ntabwo ibyo ngibyo nabikora, ukwiri kuvunika ibyo ngibyo ntabwo nabikora rwose. None se akazi k'abarokore kanditse hehe muri Bibiliya? Ni hehe byanditse ngo ntitugacuruze ibi n'ibi? Oya, geza aho ngaho reka tuganire turebe ukundi kuntu twabigenza. Ibyo naguhamirizaga n'ibyo ngibyo, mbabaje kujya mu Okay, urakoze cyane rero, reka nkure kukomeza akazi waduhaye umwanya twaganiriye byaryoshye. Sinari nzi ko biri bugende gutya. Ibyo byose nanjye nkwigiyeho gukiranuka, nkwigiyeho kuvugisha ukuri, ndetse n'uko ubuzima bwaba bubi nta gishobora kuba cyakuvana mu nzira y'Imana. Mu nzira y'Imana rwose Imana iguha umugisha. Niba iryo jambo nawe tuganire rigufashije, ukaba uvuze ko njyewe nta kintu wampa ngo kimvane mu nzira y'Imana, kimvane mu kubaha Imana. Inzara nubwo yanyicite, nubwo wambwira ngo ndajya ngufungiranire muri iriya nzu ugende umare ibyumweru bibiri, ibyumweru bitatu, mbese ntabwo navamo mvuga ngo ngiye kwiba njye akantu k'umuntu atakampaye, mbese nkore ibyaha. Ntiwambwira ngo mbese ngo cyangwa se mbe nagenda ku muntu ucuruza ngo mpa ibiro 10 by'umuceri cyangwa 20 ngo ndajye nkuzane amafaranga mu kanya. Iryo kosa sinshobora kurikora, mbese ngo mubeshye nkore cyacyo kubeshya. Iryo kosa sinarikora. Ariko iby'Imana itanga, Imana yama mbese itishije mu biganza byayo ikanshyira mu biganza iby'umugisha. Nkuvuga ngo rero Imana kandi ntabwo ishobora kwemera koko nakwitwa n'inzara. Ntabwo yavuze ngo ntabwo
ijambo ravuga ngo ntabwo umukiranutsi wayo yitwa n'inzara cyangwa se ngo asabirize ntabwo mbese nta mu bantu ntawe umuntu w'Imana usabiriza cyangwa se ngo mbese ngo yitwe n'inzara cyangwa se ngo asabirize ntabwo bikuru urakoze cyane hanyuma wumva ubuzima bwawe bwerekeza hehe se urateganya kuzahindura akazi utegereje ikimana izakora kuri wowe ubuzima bwa uratekereza iki ahazaza ntacyo byere byose turaganiriye gutya wampamagaye kugira ngo tuganire wabuze kubyinkunga nakubwiye mbese imana igize ikikoreka koresha abo ngaho cyangwa se ifite n'izindi nzira nyinshi nyine n'ubu ngubu sinamenye impamvu ndaha ngaha si byose ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo niko ijambo ry'Imana rivuga vuba ngo rero Imana ibasha kugira ikikora vuba ngo cyangwa se ikajya gutya nshobora kuzabona ahantu nshobora kufungura nk'intuze nk'iduka wavuze ngo nkunda gucuruza ngo ku kimwe ibyo nkunda cyane nibyo nkunda n'ubundi kuko urabona uko ukonda uko nguko sinajya mu muzigo ariko iyo mfite kano kadoba abana banjye bakarya ndashima Imana ntabwo mba irumva se hanyuma se leta muzakiranuka ryari oya leta ni umubyeyi wanjye ngiye leta ahubwira karama leta leta ni umubyeyi si byose leta nakenyishinja leta ni umubyeyi rwose pe nta kibazo gihari nemerewe kuzunguza se wowe tuguvuga ngo nemerewe kuzunguza nakubwiye buryo ki bari abayobozi iyo banciyeho bari abana bakava muze ngaba mu nzira ndavuga nti komera ababyeyi nuko ngatambuka urumva nti komera noneho bakava atari ko iki gisaza nkahita ngiye gutse nkava mu nzira nkabona baratambutse uko mbaneho nigendera gutse ni umubyeyi rero bari yangiyeho ahubwo ngaya nk'abari abajya gute bafata bakatuka leta mbese bafata bakajya gutukana kandi iyo wicishije bugufi byose birashoboka ngiye nicisha bugufi byose bikagenda neza Imana igahabwa icyubahiro kuba ufite ubumuga nibyo biguha uburenganzira bwo kuba wazunguza cyangwa ibyo ari byose kuba ngo mfite ubumuga ntabwo nkubwiye koko mfite uburenganzira nditambukira aka kazi uko ngakora gutya bigaragara ko n'ubundi nitambukira nicishije bugufi cyose bigakunda nta kibazo urateganya kukareka ugahindura kandi Imana ikoze ibitangaza nakareka nta kibazo Imana ikoze ibitangaza ntegeje icyo Imana izakora turebe ko hari bamwe mu bakurikiye ikiganiro twagiranye bantumvise gukiranuka ufite mu mutima kandi none ubayeho mu buzima butari bwiza ko hari icyo bari buze gukora wakoze cyane kuduha umwanya no kutuganiriza reka nkureke nyine usubire gushakisha kugira ngo abana babeho hanyuma ibindi Imana yo mwigiru ihabwa icyubahiro kumeye ku Mana kandi nawe wakunze ko tugirana ikintu kiganiro ukaba mwantekerejeho Imana yo mwigiru ibaho umugisha mboneyeho mbese ni ukuri pe gushimira abayobozi bacu ko ari beza rwose ni ababyeyi ngewe guhera ku mwana muto urabona ukuntu ungana gutya iyo murebere abana bahaye akazi ari abapolisi ari abadaso ari inkeragutabara iyo uwo ari wese angezeho nitisha bugufi hanyuma amahoro nta kibazo nkitambukira urakoze cyane iyo bambwiye bati va ahangaha ndagenda mumenye ko ari akazi bahawe na leta mbese nyine ari abayobozi bampaye kandi umuyobozi burya ntakwifuriza inabi si byose ntabwo yaza ngo avuga ati byose nta muntu wari bwantuke nanjye ntawe nari bwatuke nta muntu wari bwambwire nabi mbese nyine avuga ati banga nkahita ngenda urumva ati ngava mu nzira nkagenda hanyuma ibintu bikagenda neza urakoze cyane reka tugushimire rero buriya twizeye ko hari icyo Imana izakora Imana izagikora kuko nisumba byose Imana nisumba byose Imana se yaduhaye umutekano ikaduha abayobozi beza umuyobozi mwiza muri iki gihugu uyobora kino gihugu akakiyobora neza ntakizatwima nta kibazo gihari rwose urakoze cyane